mambo vipi bantu banjye, agasizoni kacu nuko tugatangiye part 3 koporo akiri. Aba ni abakagize murare kugira ngo kabagero 5-5. General Honore, Captain William, Lieutenant Nadia. Abo tutatangiranye hano barakwereka mbwiragira vuba. Nabyo mvuze. Umukobwa kireba punch bahita bamukura. Ibi byose twabonye muri episode ya 2. Kaga filime ngatuye abakunzi banje bose. Nabanzi we. Ubwo duherukana Captain William yari yakubiswe. Ese byagenze bite? Ni muri kurikiraga filime. Nongera gushimira abantu mukora subscribe kuri Kamiri Comedy. Muraba agaciro kuri twe kabisa. Uyu yarafashwe. Punch nta kintu mwumvise. Ubushize naho twagarukiye. Part 3 nuko tuyitangiye. Ubwo duherukana Captain William yakubiswe. Kumbe barakwereka kuno batangiye kumereza ubutabazi bw'ibanze. Hajari tuzari umva mukugarura ubwenge yagurutse abaza hatuye. Cisha make mwana, cisha make mu ishyamba mwana umva. Hano turi mu ishyamba siwanyu. Twareje mu ishyamba. Turi kuri mission Kigoryi. Uyu ni waheze. Uyu niwe wasabye ubutabazi. Yego ni njyewe. Ahubwo mwakabaye mureka tukava hano ikita cyadusanga. Ni mureka tuve hano ya nyamaswa itarahadusanga. Mwibuke muri ishyamba harimo ikinyamaswa kibahiga. Bakomeza imbere. Tugaruka ku bino aho bongeye gufatwa. Isi yamwikaragiyeho imufungiraho amaferi. Tugaruke kuri iki muri cyajya mbere. Nacyo kiri gushaka uburyo cyava muri iri shyamba. Aba mu kujya mbere. Stop barahagarara. Captain Lieutenant ndiyo. Ndakumva Lieutenant. Ese tugatanga raporo kwa Fande. Dutanga raporo kwa Fande. Ubwo mugiye gutanga raporo. Nibuke twari mugenzi wanjye cy'umuntu. Afande mwibuke na mugenzi wanjye. Afande. Twamaze kubona umusore umwe. Twabonye umwe wenyine. Gusa ikinyamaswa kimwe cyatuzonze. Dukeneye help yanyu. Yes sir. Ati ikinyamaswa kirimo cyatuzonze dukeneye ubufasha bwanyu Nyagasani. Aba bakomeza imbere dore kibare do twigarukire hakuno. Afande na koporo binjiye ishyamba. Mwagize ngahantu nagiye gushya. Nongera kubitsa gukora subscribe kuri Kamiri Comedy ubundi ukibonera natwe. Afande na koporo bakomeza imbere. Dore umujangweri we. Bakomeza imbere. Kumbe barakwereka mu kugera aha hari icyacanyeho umuntu gutyo. Afande agaruka inyuma. We kabudeyi kuri abaye. Nta kintu ubonye. Nta kintu ubonye. Ese mbona ufite n'iki ngamara kuvava. Mu kumanuka aparika gutyo. Niwongera kukibona iturasa. Twupa moja. Yes afande. Niwongera kukibona iturasa. Turi kujyana. Aba barakomeza. Aba bikangamo. Umukobwa nuko yaparitse. Guhindukira kiki Nyagasani. Uyu we nawe baramukoma aparika gutyo. Dore ngo cya kinyamaswa kirakurura Kamiri. Tugaruke ku mukobwa. Kose koko mana. Se koko tuzava gutuma. Atangira gutekereza. Se Kamiri wasigaye. Icyo atazi nuko Kamiri yafashwe. Nuko kagenze ndacyarondera wanyu mwakunze mugikomeje no gukunda. Dusubire muri part 4 ndabakunda cyane. Ciao ciao.